birangiye simukadi uyishyiramo bikagenda gutya, kubera ko simukadi ya mbere wayibanje ari MTN. Ndaza kukwereka uburyo ushobora kuba wayikoresha iyi simukadi ukayishyiramo yonyine ntibize kugenda gutya. Iyi videwo irakureba. Ni ukuvuga ngo impamvu kuri iyi telefone ya Airtel Imagine, impamvu uri gushyiramo simukadi bigahita izamo gutya, ni ukubera ko nta simukadi yagize gute ya Airtel irimo. Ibyo twese turabizi, siko bimezera abantu mufite ino telefone, ni ukubera ko iyi simukadi ya Airtel simukadi ya Airtel ntayirimo. Bisaba ko hano simukadi ku mwanya wa mbere iba irimo kugira ngo ibashe gukora. Ndashaka rero kuza kukwereka uburyo wayishyiramo yonyine igahita ikora, yewe wanayizimya ukongera ukayicana, washaka ugakoreshaho na mega. Iyi videwo rero ntize kugucika. Ni ukuvuga ngo iyi simukadi murabona ko ari iza MTN mfite gusa, hanyuma hari umwe uri kuvuga ati wenda ubwo wabigize gutya. Murabona ko ari telefone ya Airtel Imagine, dore ngiyi. Ndashaka kukwereka rero uburyo ushobora kuba noneho ba bandi bahakanyije ngo ntabwo mega zakora, iyi videwo noneho igiye guca impaka. Reka nkwereke uburyo ushobora guhita ubyikorera. Ni ukuvuga ngo kubera ko simukadi ya MTN irimo yonyine, igiye guhita izana password. Ibyo twese dusanzwe tubizi. Hanyuma rero ngiye kukwereka uburyo bworoshye uzajya ubikora, za mega zawe zigakora kandi MTN ariyo yonyine irimo, kandi ya password ntiyitizamo. Ukaba wayishyira ku mwanya wa mbere igakora, ukayishyira no ku mwanya wa kabiri igahita ikora. Reka fone ibanze yake, hanyuma abari hanze mwinjire. Iyi videwo iradufasha ndabizi. Turi kubikora tugende tugendana akantu kamwe ku kandi, hataza kugira uvuga ngo dore urongeye uratubeshye, ngo dore oya. Iyi videwo mwari muyikeneye, reka nyibahereze rero uko mwayinsabye. Dore bantu muhora mubaza ngo ese ngo oya ntabwo ndi buze kuyishyiramo yaka, ngo oya ndaza kubikwereka iri gukoramo yonyine. Ni ukuvuga ngo murabona ko byanze bikunze ya kode ihita izamo, kubera ko nta simukadi yihe ya Airtel irimo. Ndumva nawe ukuyemo simukadi ya Airtel byahita bigenda gutya. Noneho ngiye kukwereka uburyo ushobora guhita ukoreshamo simukadi ya MTN yonyine, kandi ukayishyiramo gusa password ntiyitizamo, kandi ukanazimya ukongera ugacana na connection ukazishyiraho. Tumaze kubikora ndumva internet ihita yijyanaho. Murahari dutangire videwo cyangwa muracyari kuvuga ngo ntibishoboka? Bafana banjye muri hehe kugira ngo dutangirane ino videwo? Twagiye.
Kwa hiyo tukaliona